Uca. Efure, uyu musore rero Muhadjiri se ngo bimeze bite? Biri kuvuga ko ari mu biganiro na Rayon Sport kandi ngo bimeze neza. Ninza kuvuga ngo ibya nyuma ko nta kidahinduka muri transfer, ariko ngo ari mu biganiro bitanga icyizere na Rayon Sport kandi ashobora kwerekeza mu kwezi kwa mbere. Hai. Efure. Muhadjiri Hakizimana. Ari rafiki yako ubundi None se wamuhamagaye. i Kigali ibintu yavuze muri interview ye Robin yarakomojeho yahaye bagenzi bacu bo ku Isibo, tugashyiraho n'ibyo yavuze ko atajya mu ntara, nawe uhita ureba amakipe y'i Kigali Muhadjiri yakinira. Abantu batangiye kubyibazaho. Gusa mu gukurikira amakuru namenye ko yagiranye ibiganiro na Rayon Sport kugira ngo ayerekezemo. Ayo mezi 6 arayifuza, niryo turufu nawe yajyanye, ariko na Rayon Sport niyo yifuzaga. Ibiganiro rwose ngo biri n'ahantu heza, ku buryo Muhadjiri ngo yatangiye imyitozo, yagarutse mu myitozo ku giti cye. Arimo gukora kuri wa mucanga nabonye abakinnyi basigaye bakoreraho hano muri Kigali za Kicukiro. Ibiganiro birimo birakorwa. Rero ni ugutegereza tukareba nyine. Iyo agiye muri Rayon Sport yaba ku mwanya we yaba yiyongereye kuri Fisto Kitoga, Tambwe, Abedi. Abedi buriya bamushyira ku munani. Nzi ko ari byo. Umwanya Rayon Sport yari ifiteho abakinnyi benshi. Nawe yaba agiye yabuze abakinnyi benshi harimo na ba Sheri bagiye. Ubwo yaba akenewe? Ubwo yaba ari gusimbura Mohamed Sheri. Ngo yaba ari gusimbura Mohamed Sheri. Hitimana ko nta kintu kuri iyo transfer. Akisaini kwenye Blues anaweza cheza kweli? Ana uwezo? Jewe uko mbibona ntihagire ubimvebera. Nibyo Muhadjiri buriya Rayon Sport bafitanye ibintu byinshi baziranyeho nubwo atigeze ayikinira, ariko n'umukinnyi Rayon yifuje inshuro zirenze 2. Icyo gihe ntibikunde kubera ikibazo cy'ubushobozi Rayon Sport yabaga ifite icyo gihe. Hari naho Muhadjiri yigeze gusinyirwa sheke ariko agiye kuri konti aburaho amafaranga. Muhadjiri yari yasinye icyo gihe n'abantu bari batangaje inkuru. Sheke yanditseho Munyakazi Sadat. Yanditseho Sadat. Miliyoni 13. Umukinnyi mwiza afite hose. Nimero 10 mwiza mu kipe. Hari ukuntu ushobora kuba wizeye ko ari bugereho hakabaho kugutenguha. Hakabaho kugutenguha. Muhadjiri hari igihe njyewe ubwanjye umugabo witwa Jean Fidel Uwayezu yigeze kumpamagara arambwira ati abantu bambwiye kuri inshuti ya Muhadjiri, ko Muhadjiri twari inshuti kabisa n'ubu turi inshuti nako bitari n'ibya kera. Muhadjiri ni umuntu w'inshuti yanjye ku buryo ku kagoroba dushobora no kugira aho duhurira tukaganira. Bitari byo muri stade kuri match ku myitozo, oya. N'umuntu dushobora no kugira aho tuganirira ubuzima bwacu bwite bitari ku ruhande, bitari iby'umupira. Rero sinzi ukuntu byagenze bimugeraho. Arangije arambwira ati Jean Fidel arambwira ati nakora iki ngo mbone Muhadjiri? Ko Muhadjiri yagoye Jean Fidel. Kenshi yagiye ashaka kumusinyisha byagiye byanga. Ariko Jean Fidel akaba noneho uzi kwa kuntu yajyaga, niyo nabyita kwivumbura, ariko si umuntu w'umusaza arivumbura. Jean Fidel y'ibintu byamugoraga yavugaga ati aya nge mbivuyemo ngewe umuntu ntago ari seri. Mu kubivamo bikubitana nuko Patrick namenye wari umunyamabanga wa Rayon Sport yarameze nkaho ari bwo byinjiyemo. Ahubwo Patrick aravuga ati je Jean Fidel ndo turongera kuvugana ariko signature nyizanye je Muhadjiri nsinye. Si kera ejo bundi asinyira imyaka 2 ya polisi yongera amasezerano. Ubwo icyo bashakaga ni ukumenya ngo Muhadjiri ari bo bajye kuganira nawe, ariko byibura bazana, ariko ntabwo telefone itariho, ibintu byose bitariho. Mba nkoresheje inshuti za hafi ba bantu ushobora gutuma umenya aho umuntu ari, ndamubarangira ndababwira nti Muhadjiri aha n'aha gutya na gutya, nimuhageze mwamubona mukavugana. Sangahe? Saa 6 saa 7 z'ijoro. Ayo masaha Baranaganira, yewe barabonana, baraganira, bagombaga kuganira nawe Muhajiri. Icyo gihe bitabaza mukuru we Fundi. Baba Mzazi Haruna Niyonzima, yari ari i Kigali. Rayon Sport yumvisha Fundi ko agomba kugira inama Muhajiri kujya muri Rayon, aranabikora. Fundi aramubwira ati: "Imyaka ufite, nupfa udakiniye Rayon Sport uzaba hari ikintu wahombye." No retiring. Ukwiriye kunyura muri Rayon, niyo byaba umwaka umwe. Aba bantu batangiye kugusuzugura, banga kuguhamagara mu Mavubi, ntabwo bikunda. Rayon Sport iragupusa igusubize mu Mavubi. Baramuganiriza icyo gihe biba birebire, Muhajiri yemera gusinya. Bemeranya ko mu gitondo saa 3 ari bujye kuri ofisi ya Rayon Sport, amafaranga ye bahita bamuhereza, ahita asinya. Icyo gihe niba bari bemeranyije miliyoni 13 umwaka umwe, miliyoni 13 umwaka umwe. Ayo mafaranga, secrétaire général wa Rayon Sport Patrick Namenye yari yemereye ko saa 12 za mu gitondo aza kubyuka, akazenguruka ahantu hose ashobora kubona amafaranga, Muhajiri akayahasanga saa 3 za mu gitondo agiye gusinyira Rayon Sport. Imbumbe kandi cash. Nta chèque, nta transfert kuri konte, nta igikapu. Icyabaye ni uko Muhajiri Hakizimana mu gitondo yakuyeho telefone, na Haruna aramubura, barashwana biba birebire. Ariko icyabaye ni uko ngo muri icyo gihe amakuru yaguye mu matwi y'uwitwa Aimable Ntarengwa, Team manager wa team Polisi. manager wa Polisi, ahita abibwira abayobozi, aravuga ati: "Muhajiri nadasinya muri iki gitondo, mushobora gushiduka asinye Rayon Sport." Kandi icyo gihe Polisi nayo yari iri kuri pressure. Muhajiri yajyaga agirana ibibazo na Mashami, kandi bari biyemeje gutandukana na Mashami. Bavuga ati: "Okay, niba twiyemeje gutandukana na Mashami, ni nk'uko nk'ubu Slot yagenda." Sarakahita. Sara agahita asubira mu kazi. Avuga ati: "Okay, niba Mashami agiye, Muhajiri Hakizimana agomba gusubira mu kazi muri Polisi." Polisi yahise imuha cash miliyoni 25, ayisinyira imyaka 2. Miliyoni 25 ayisinyira imyaka 2. Rayon Sport yamuhaga umushahara wa miliyoni 1, Polisi ihita imuha umushahara wa miliyoni 1 na 200. Irenzeho 200. Irenzaho 200. Inyungu, avantage irimo, ngo Muhajiri yahise asaba na crédit kuri iyo contrat ye, ko icyo gihe rwose ndibuka hari ibikorwa byinshi by'iterambere yahise akora biteza imbere we n'umuryango we. Muri icyo gihe abantu bakavuga ko umukunzi we ari we wamubwiye ati: "Ibi bintu bya Rayon ugiye kujyamo, miliyoni 13, miliyoni cumi na zingahe zizakumarira iki?" Fata ifaranga. Fata amafaranga aziye rimwe, unafatireho crédit, amafaranga aze ari menshi, hanyuma uraba utuje for 2 years. Uriya Muhajiri ntiyajyaga asinya imyaka 2 mu buzima bwe. Asinyira Polisi, unfortunately ayikiniye umwaka umwe, undi biranze, baramurekuye aragiye. Ariko mu buryo bw'inyungu y'amafaranga, Muhajiri iyi contrat ya Polisi yaramufashije cyane. Okay. Ariko hari icyo Hitimana yamuvuga. Kuri ubu rero Muhajiri ko yarabyintroduije, avuga ati: "Muhajiri yageze ku muryango wa Rayon inshuro nyinshi, nari ngiye kuba umuhamya wo kubihamya." Uhise ubikomerezaho, uduha isitori nziza cyane. Nge rero ntabwo na mu chèque by'ukuri zanditswe. Nicolas twibutse, komeza yita. Muhajiri nta muntu ntekereza wigeze ushidikanya ku bushobozi bwe mu gihe yakinaga akiri Muhajiri. Ariko I'm sorry, iyi myaka 2 n'uyu nguyu urimo, Muhajiri intege ze mu kibuga zaragabanutse, buri muntu wese arabibona. Byageze n'aho tempo Polisi iri gukiniraho shampiyona Muhajiri munanira. Ntabwo buriya Polisi yafashe icyemezo cyo kurekura Muhajiri kubera yuko Jaberi yaraje, kubera yuko Ben Musa bari bafitanye ikibazo, kubera.